name hawe kaze kuri Bunch the Life TV. Uno mwe mwiza mumenyereye. Twageze ibigano bitandukanye. Uri kumwe nanjye The Hotel uyimuhe. Ngira nti yuruzi. Kandi kwirinda ruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje gushima abantu mwese uko mukomeza kubana natwe. Abaduha share, abadukorera like, abakora comments, mutubaza ibibazo, abantu mukora subscribe n'ukuri ni inkunga ikomeye mwa muduhaye. Turakomeje mu byigisho byiza iki uyu munsi iki gihe cy'uyu munsi kiravuga ibintu bitanu utagomba gusangira n'umuntu uwo ari we wese. Ibintu bitanu ugomba kudasangira n'umuntu uwo ari we wese. Turifashisha n'amagambo yagiye avugwa n'umuhanga witwa Albert Einstein. Tujye kureba ibintu byinshi yagiye avuga ariko akunda gutanga inama mu bintu byose ariko noneho mu magambo yavuze abasha kudufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ubwo ni ibintu byagufasha no kugira ngo ugere ku iterambere rirambye. Ibyo bintu bitanu rero icya mbere ni iki? Ugomba kuganiriza umuntu uwo ari we wese ibanga ryo gutsinda kwawe, ibanga ryo gukora business cyangwa ikintu icyo cyo cyose kigwa inyungu ukavuga uburyo ki ugikora. Iyo ubwiye umuntu ibintu ukora n'uburyo ki ubikoramo ahita nawe abyigana akabikora, kandi iyo yabikoze ntago abikora nkawe. Kuko ko biri kose iyo wavuga ukuntu ukora ibintu nago abantu babyumva nkuko we ubyumva. Niyo mpamvu abakwiganye iyo bitangiye bigapfa ntibikorwa nk'uko ukora ngo babone inyungu nk'izo ubona, bahita babona yuko uri umugome, bakabona yuko uri indyarya, bakabona yuko hari ibintu ubahisha utabwira ukuri. Ukuri urakwigumanira ukabwira utuntu tw'uduhenda abana, ari niyo mpamvu business bayikora ntibayishobore, ntibagire ku ntsinzi, ntibagire ku nzozi zabo zo gukora iyo business. Uramenye. Ntukajye uganiriza umuntu uwo ari we wese yuko ukora business n'uburyo ki uyikoramo, kuko byanze bikunze abantu niho hazavamo yuko bakugira ishyamba yuko ubabeshya ko utabwira buri kimwe cyose. Mwibuke no muri Bibiliya ari umucamanza Samsoni. Samusoni yari afite umugore umuri iruhande akajya mwinginga ngo amubwire imbaraga ze aho zikura, ibanga ry'imbaraga ze. Ariko umunsi yagiye amubwira ibanga ry'imbaraga ze akajya amubwira amubeshya, umugore yarakomeje aramubwira mpaka amubwira iryo banga. Ariko umunsi yabonye umugore yabonye iryo banga akajya kuritanga ku Bafilisitiya, nibwo Samusoni bamumunoboyemo amaso. Utanga ibanga rya business yawe ni nko uha abantu imbaraga kugira ngo bazakunobore amaso, kuko buriya bakoze niyo business nubwo yanagenda neza nawe hari imbaraga utakaza muri iyo business yawe usanzwe ukora, kuko ibyo wabonaga ntiwongera kubibona. Nawe rero ushaka kugutera ikibazo cy'uko utangiye guhangana n'abantu bitwa ko ari competitors bawe, kuko ni wowe wababwiye nyine ibanga ukoresha ko wunguka cyane, ubonamo n'ibintu byinshi nabo bakahita bagira ishyaka ryo kugira ngo babikore. Rero witonde ntukavuge ibanga cyangwa se imbaraga ziri mu byo ukora byose. Icya kabiri, ntukaganyire ibibazo byawe umuntu uwo ari we wese, yaba ari ibihombo wagize, yaba ari ibibazo byo mu buzima byose, kubera yuko ubushakashatsi bugaragaza neza yuko 70% by'abantu bumva ibyo bibazo byawe barabyishimira, bibavuga banejejwe n'uko nyine uri zakwakiye uri mu mazi abira barabyishimira. Nubwo harimo abiriza harimo abarira amarira y'ingona batabyishimiye, mbese batafite umutima umenetse kuko wagize ibyo bibazo, ahubwo 10% niwe bababazwa n'ibibazo ndetse bakagira n'umutima wo kuba babigufashamo. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Uramenye utajyuganya ndetse no mu buzima busanzwe ni ngombwa yuko umenye yuko iyo ubuze ibibazo byawe abantu benshi ukabibabwira ibyo bibazo ubirimo, byanze bikunze hari abantu benshi ubwo barushaho gutuma bacumuriro kugira ngo ibibazo bikomeze, babona ugiye no kuzamura umutwe bakawukubita kugira ngo utazamuka. Niyo mpamvu rero kuvuga ibibazo ufite by'umwihariko ibihombo wagize ntago ari byiza, ahubwo imbaraga ufite utangira icyo kintu
zikomeze kugira ngo ugire ahantu ugera. Ntabwo abantu rero kwabwira ibibazo ufite ibyo ari byo byose bazabigufashamo, ahubwo bazabyishimira babyinire ku rukoma yuko zirimo zikwakira nyine ibibazo birimo bikuzaho. Ibibazo ubasha kubivuga utakeneye ko abantu babigufashamo, ahubwo mu gihe wamaze kwifasha ubasha gutanga ubuhamya bw'uko wabigenje, kugira ngo n'abandi bageze mu bibazo nk'ibyo bibabere isomo batazagwa mu bindi ibyo bibazo wagezemo. Ikintu cya gatatu, ntukabwire uwo ari we wese inzozi zawe. Iyo tuvuze inzozi zawe ni ibintu uteganya gukora. Iyo ubwira abantu ibintu uteganya gukora uwo ari we wese ukamubwira inzozi, wagira ngo abantu barabisengera ntabwo bitirimuka. Niyo mpamvu rero uramenye intego z'ubuzima bwawe, ibyo wifuza kujyaho byose byigumanire wenyine. Ntugomba kugira umuntu ugisha inama mu byo ugiye gukora, kuko abantu benshi bagira ibitekerezo bitandukanye. Buri muntu wese wagisha inama azakugisha inama nkawe, ariko ntabwo azakugira inama nkawe. Wowe rero niba watekereje inzozi, iga wenyine ukuntu ubasha kugera kuri ziriya nzozi. Kuko nugisha abantu inama hari abazakuyobya, hari abazakuroha kuko batishimira yuko wazamuka ngo utere imbere. Uramenye ntuzigere usangira n'abantu inzozi zawe. Ese nawe byirebe, igihe wavugiye ko ibintu uzabikora warabikoze? Uzasanga ubona ahubwo abantu baguca intege, abantu babona yuko urimo kwishyanutsa no kwishyira hejuru ko ibyo bintu utazabishobora. Ariko noneho tangira uyu munsi wiga guceceka, ahubwo bazabone ibikorwa aribyo byavuze. Icya kane, ntukabwire abantu umuntu ari we wese amafaranga winjiza. Kuko iyo wabwiye umuntu amafaranga winjiza, umuntu bitareba bitagenewe atangira kuyabarira. Atangira kuyabarira akareba uburyo cyaza aza kuyagusabaho, aza kuyakuguzaho, aza kuyakwaka, kandi anakugushije ntabwo azigera agira gute ayagusubiza. Uyu munsi abantu n'abanyamitwe arakubwira ati nguriza amafaranga nzakwishyura, kandi abizi neza ko ntayazaguha. Uramenye iyo azi umushahara uhembwa agufasha kujya gute ku mafaranga ko uyamara. Abazi umushahara uhembwa wenda cyangwa se amafaranga ubona n'abantu mukorana mu kazi bo babasha kubimenya. Abo ngabo bo rero nta nubwo babasha no kuba bagira icyo bakora ngo bakugushe, ariko abandi bantu bari bo bose iyo bazi umushahara uhembwa ni hahantu uzasanga mu muryango. Kubera yuko abavandimwe inshuti hirya no hino bazi amafaranga uhembwa, bagura bagutura ibibazo iyo utabikemuye barakwanga bakakurakarira yuko nta kintu bamariye. Ariko iyo batabizi ntabwo babasha kugira ikintu bakubwira, wowe wabafasha nk'uko umutima wawe ukubwira. Ariko ntabwo utegetswe kubwira abantu umushahara uhembwa amafaranga wunguka muri business zose ukora. Ni ibanga ugomba kubika wowe wenyine n'abantu mukorana ako kazi, kubera yuko akenshi ntiwafite nk'akazi wenda umuntu w'umucungamutungo wawe abaza amafaranga ufite nyine. Ariko udafite umucungamutungo ubwo ni wowe wenyine ugomba kumenya amafaranga winjiza wenyine, kugira ngo utazabona abantu benshi baza kuyaryaho. Bajya bavuga ngo umunyarwanda yavuze ngo bakunda ufite bakunda ukize. Ubwo rero nukomeza kubaratira amafaranga winjiza uzabona abantu benshi baza kuyaryaho. Gatanu, ntukabwire abantu ibibazo biri mu muryango wawe. Ubu tuvuga ufite ikibazo runaka, abantu muziranye kubaririra, abo ni bo bashyiramo umunyu n'urusenda, ugasanga ahubwo bakije umuriro kurenza uko ibibazo byari bimeze. Uyu munsi ujye uvuga ibibazo, ubasha kubibwira n'umuntu mbese ubona ko yakugira n'inama z'uko wabisohokamo. Hari abantu rero ushobora kubwira ibibazo bakakuruha, cyangwa se bakagura ati ibibazo rwose kuba ubirimo rwose n'uwo urimo kubyitera bakaguca intege, cyangwa se ugasanga barimo barakora ibintu byatuma aho gukomeza ugwa hasi. Ntabwo ari ngombwa kuvuga ibibazo byawe ngo ubibwire abantu ibibazo urimo gucamo uyu mwanya. Iga ukuntu wowe wenyine wava muri ibyo bibazo, kandi ruto ni ruto uzabisohokamo. Kubibwira abahisi n'abagenzi rero nta kintu bikemura, bibwira abo mu muryango n'abantu ubona ko ari abafasha bagufasha, wabagwa inama zo kubyitwaramo neza. Abandi bari bo bose bareke, kubera yuko nta kintu byungura. Buriya iyo urimo kuvuga ibibazo urimo kucamo nona aka kanya, nawe ubwawe birushaho kuguca intege. Ariko shaka umuntu niyo yaba ari umwe
ubasha kujya ubwira ikibazo akagutiza urutugu ukaririraho akagufasha kugira ngo ubivemo. Bitari ibyo rero ubasha kwikururira iki, kwikururira ibibazo ahubwo birenze ibyo warufite. Niyo mpamvu rero uzasanga hari n'igihe umuntu avuga ikibazo afitanye n'umugabo, uwo yakibwiye akaba ari uzacinywa akajya kubwira umugabo cyangwa kubwira umugore ibyo yavuze, ugasanga n'umuriro urate burundu. Abantu kubibabwira hari abimumaro, hari abantu bimumaro rwose babasha kugufasha ukanabisohokamo neza, ariko abandi bari bo bose uramenye kuko bazakugusha mu cyobo utazavamo. Iga uko wabikemura ibyo bibazo, iga ukuntu wakwitwara, soma ibitabo, shaka ahantu hose wakumva inama nziza. Ariko nushaka kubwira umuntu, nubwira abantu benshi, bwira umuntu umwe kandi wumva uzi neza yuko yaguha inama zabasha kugukura muri ibyo bibazo koko. Ubwo rero abandi bose bihorere. Ubwo rero ibi ni byo bintu nabonye bitanu utabasha gusangira umuntu uwo ari we wese. Ibibazo, ibintege byo byose, kwirata intsinzi ntabwo ari bibi, ariko urayiratira kurinde. Kandi nta n'umuntu ubasha kwizera muri ibi bintu byose ndi kuvuga. Ubwo rero kwirinda rero biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kumbwira mu byo ntavuze? Waba uzi wenda Einstein yavuze naba ntavuze ukabasha kubitubwira? Nyarukira muri comments unabimbwire kujya gutusha gusangira ibi byiza. Niba mushya kuri iyi channel kora like, kora subscribe cyangwa abone. Kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho abantu batandukanye, niyo yaba ari umwe babiri gutyo wabasha kuba ubafashije, kandi nanjye waba umfashije. Igisho kwa namwe mwakubona nanjye dohote wimuwe naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.